ufinda ngo yageze muhariya yambwiye ati se urarya inkoko cyangwa urarya ifi amajosi yajugunyaga bagati mu ndindi josi cyakora hari ikibazo cy'igihari kandi ku kipe y'umubyeyi ahubwo n'abandi bakinnyi baharanire kujya mu kipe y'umubyeyi kuvuga ngo ijosi n'amahanga bakinnyi imbere gutya wapi n'amaguru n'igihimba iby'amajosi n'abakunda inkoko se nawe kunda inkoko n'ifi abakinnyi bakazu ni ibintu byabo nkoko n'ifi nsanje kumuhanze mu nkoko n'ifi ngo urebye iki nkoko n'ifi umushuti we umushuti we yarimubwiye ati ikibazo cy'inkoko n'ifi ntagihari ku ikipe y'umubyeyi yatangiye kumuha lifti mu modoka yaguze ndaracyatega moto ariko kazu hano mfite ubutumwa bw'umwe mu bayobozi ba fan club za Rayon Sport uzwi cyane aranyandikiye arambwira ati mwaramutse neza murimo kuvuga ukuri twebwe abayobozi ba za fan club nyuma yo gutakaza barafinda byabaye ibibazo mu banyamuryango icyitwa ifaranga bahise bifata ndetse baravuga ngo abandi bayabasubize ngo bazongera kuyatanga ari uko Rayon Sport yaguze abakinnyi batatu nk'uko komite yababanjirije yabikoraga ariko nibitaba ibyo ngibyo nta faranga amafan club azongera gutanga kandi komite yadutengushye cyane yaciye intege icyitwa fan club n'abanyamuryango bazo ubwo ni ubutumwa bw'umwe mu bayobozi ba za fan club za ekipe Rayon Sport hariyo fan base ntabwo ikibaho irahari ariko bahise bariftinga nijoro bose bayivuye fan base isa n'iri hitariho ntayiba bamayike bahise bayiva mu bikanka bande bose bahise banyanyagira nuko ngo barababaye mu yandi magambo se navuga ko apere yakoze Rayon Sport mu nyonga ubundi bavuga mu nyonga hano shobora kuba yikoza ahantu hari yayiteye icumu mu rubavu ni ukuyitera icumu mu rubavu ni ukuvuga ngo ni umwe mu bakinnyi barafinda Rayon yari isigaranye yayikozeho bikomeye yagenderaho mu busatirizi apere ikamutwara nakubeshye kazu muri signing ya apere ikoze zose signing ikoze iremereye niyo umuntu bita barafinda ariko sateye ubwoba barafinda ararusha abawinga bose apere ifite si ibintu byo gusiga no gukarya ariko seza kubyo Savio ngo njewe ngenda arusha Juma arusha Juma arambarije Hilary ati bo barafinda nuwe nanjye ndumva ari gukabya barafinda ku buryo ngari eh oya eh mugisha jiribe ndavuga ni oya nuwo bamwitiriye anta uretse gukabya opera nuko ari operasiyo iryoshye ariko barafinda ntabwo ari umukinnyi w'agahebuzo dore nkubwire impamvu barafinda anta wimukabiriza ni umukinnyi nibyo rero yari umukinnyi ariko si umukinnyi w'igitangaza apira asinyishije undi munyarwanda ariko Foste niyo muntu wasimbura abakinnyi bahari bawinga bahari donc ntabwo turi vuba umukinnyi udahamagarwa muri national team wambwira ngo ni umukinnyi apira asinyishije w'igitangaza ntibeshya anta tujye tuvugisha ukuri abakinnyi uretse ko babuze ubu wakabye ngo transfer ikomeye apira yakoze ngo ni ukuzana barafinda yamubwiye mu bakinnyi yaguze bashya ashobora kuvunika cyane wowe mbwira abakinnyi ya mbere yaguze abaciriritse ariko arabaye ari kugura abakomeye bande se urambwa ngo ukoze na transfer ya Crema cyangwa ya Breze ntabwo yari barafinda reba igihe amaze kuri bench bayibwiye miliyoni umukinnyi utari impoza muri Rayon Rayon Sport bayihe miliyoni 30 irashaka miliyoni 50 kuri Breze ubundi ahantu nagira ikibazo kazu ntubeshya abafana ba APR ngo APR ikoze transfert ikomeye ikomeye muri ayo mayeri yatangaga yari mukeneye dore ikintu njyane mba navuga kazu ni iki ngiki kuri APR igihe barafinda ninde utamwifuza se polisi yaramushaka abakinnyi babuze barafinda bamujyanye na wose tuvugije ukuri barafinda bamujya kuri urwo rwose barafinda bamujyanye na Bertrand ninde waretse ibyo ngibyo abo bakinnyi bose uvuga barusha none se ruka gukina ryari ariko Foster meza kandi tujye imvune cyangwa iki wowe aravunika cyane abo bakinnyi ukinyi udahamagarwa mu kipe cy'ugugu barafinda wabaza ubundi dore nkubwira abantu uzaza Foster nobeshya abantu bakinnyi ni transfer isanzwe bakoze uyu ni we mukinnyi APR guze mu bakinnyi bacha isanga na Savio uri hejuru aho kuzana Savio nazana bati ati tutogwe je nazana Savio ndarafite bitego binga Savio rahi yatsinze 2 n'ibatari bitatu yatsinze bugese muri campaign ye ibatari bitatu eh gibuka samaze kwagira agati ya 2023 gibuka samaze kwagira byabaye ngombwa ko akinisha bazayirwa anaga mu bishimbo umuntu bita barafinda ariko uyu barafinda niwe muntu wahesheje Rayon Sport ariko n'uwe cyabafana ba none umukinnyi w'igitangaza APR ntabwo umukinnyi udasanzwe bahari muri saison ya yandi bahari bakagira ngo bahari benchi muri Rayon nuko abakinnyi babuze umuntu bita barafinda najya hasi muri saison y'igihugu umukinnyi udahamagarwa muri national ngo ntashoboye
Oya urebye sinzi ko byagize umwaka ari asabinga inde hari sezo yari yatsinze ibitego 10 byo buso hari sezo yari yatsinze 10 none se baberitira ko babitsinze baoze ko babitsinze abo nkubwira barafinda kuva yagera muri leo vuga sezo yatsinze ibitego 10 bana mwifuzaga cyane na mbere yuko barafinda n'umukinyi usanzwe n'umwaka abakinyi babuze ariko ntube na leo nta kinyi yiho ima transfer idasanzwe pere ya abakinyi adiri yasabye akseri ubundi adiri dora abakinyi yasabye kazu ku rupapuro adiri yanditse yanditse umusore bita kwitonda arebaka uwo adiri yaramusabye uwo naremeye asaba umuntu bita nshuti Savio Dominique wona adiri mwenyewe asaba umuntu bita Mugisha Gilbert barafinda n'umuse mu ndaye sivuga yuko injiyemo bamurusenda umuntu bita Savio nago biri gukunda clever nago biri gukunda Savio ngo bamurusenda pe nago biri gukunda urumva asaba umuntu bijyanye n'umusaruro asaba umuntu bita Karera Hassan niba umva kazu ngarutse asaba umuntu bita Karera Hassan Karera Hassan match 16 nta gitego mu bakinyi savi bam yahawe ajyanye n'umusaruro barafinda kuva yakina umupira bamuhaye senye sangira kazu kazu arakoze Robin ngabo kutwunganya kuva yakina umupira nta sezon nimwe aratsinda ibitego 5 Rubeni barafinda aratsinda ibitego 5 muri sezon barafinda uwo n'umuntu ibitego barafinda na 5 goals a season aratsinda ntago bishoboka nitwibutse sezo nyingahe batwirutse sezo yatsinze ngo bitanu wajya mu mpaka kuri ngabo Robin ku bakinyi bari rayo statistique bazifite dore ngo statistique abanemera ufite imibare ya bitego bitanu afite muri Rayon Sport okay no match zinga yakinye wowe mubaze ngo uyu mwaka amaze muri yakinye barafinda ahantu honyine ngo yahamagaye mu ikipe y'igihugu ngaba bayibuka na Antoine Hey wamuhamagaye bakina na Maroc under 23 anda mukinyu udakinira ikipe y'igihugu so mukinyu ugiye kwe kape bibeshye abafana ba peri nuko abakinyi babuze barafinda n'umukinyu usanzwe bamagare nde bamburende aperi gurende nyine nindi byo bura barafinda waguze be waguze be cyane ari umukinyu ukomeye waguze oza sumuze akaba ari muri kasoji ingrefa kazu arakomeye akaba ari muri kasoji wewe abukome ko utari muri aperi utari muri pozisi oze ayo rugero rwa oze mubwira beritira abo barusha barafinda ntabwo ushaka kumbwira uyu munsi ko none so mashami hari icyo afana na beritira kumuhamagara ari muri gasoje inde barashinda kure hano ni nyanza beritira muri mukura beritira atsindaga ibitego 9 umuntu ukinira mu kubura ubugabo icyo ndaga ngo kukimenyane cyabashami ntabwo ari kimenyane ariko biterwa n'icyo umutoza ashaka oze guhamagarwa oze wa police guhamagara reka twanarize turebe turebe kariteza buri wese barafinda siya kariteza simwe sumuswa ariko sumu ariko nuvuga sibo mu winga mwiza urashaka agati wowe urabyemera ko barafinda usaba beritira aruta Bertra watsinze ibitego 9 kimwe batandukanye ku mazo kimwe ikibazo kimwe nibaza nk'iyi sezo yonyine isoje barafinda nimba yakinye match imwe match imwe ubyo sera se avunikiye ni match imwe yonyine yakinye niba tarebye ni umusaruro w'umukinyi none se umukinyi umukinyi utaratsinda ibitego bitanu ashaka kumusohokana kazuje mu mvavu ari cyaruta byaruta yarabwiye ngo muzajya mu mwaka kuwa kabiri nuva nabiri ariko iyo ajya mu kibuga azatanga akazi byaruta nagarura papi byaruta nagarura papi kubera ko ibyo Fosta atemeye ntibamwemere byaruta nagarura papi anta hano muri kose nawe hari abakinyi batatu ariko Bertra akina sezo yose aho kugura barafinda mwa abakinyi batatu nagura Oze nagura Bertra nagarura papi abantu umwimerere w'urukiko barawuzi ntabwo wemere icyo utemera ariko ntumbwire ngo buhagije ngo barabanda muri kasi y'igitangaza wakoze aperi wayise umubyeyi ni ukugaburira abakinnyi b'abanyarwanda kreva ntunyumvishe ngo barafinde ngo aperi ngo wakoze igitangaza ntagitanga kreva nta nubwo impakazi zabura muri sezo yose ariko narababwiye ngo abakinnyi aperi gura nabo umutoza ashaka icyo nicyo nemeye ariko bazamwirukanisha abo bakinnyi nibo bazamwirukanisha mutandukanye n'abakinnyi mu myaka ibiri ishize baguzwe n'ubuyobozi baraza batanga umusaruro turawubona bivuga ati si mutoza iminsi umutoza azwi Manzi Thierry arazwi ubushobozi bwe Medi nubwo atatanze umusaruro yari umukinnyi ubanzamo muri police akina ku 10 tumubona umukinnyi umwe ku wundi yari umukinnyi ukina kandi mu makipe akomeye ubanzamo kandi utanga umusaruro ubanzamo baraza ikipe barazinyuka biragaragara ko bazirusha uyu munsi rero ngira barafinda kuva wabaho utaratsinda ibitego bitanu ngo baratuyobeje ari umuntu udufashije barafinda yabaye meri biteri muri pipiniyeri atsinze ibitego umunani ngo baratanga imibare ya reyo urumva kukubwira njye ndashaka kureka uburyo barafinda yabitsinze muri pipiniyeri ku kijyanye na reyo gusa aratubwira ngo barafinda ngo ntaratsinda ibitego umunani kandi yaratsinze ibitego icyenda muri pipiniyeri ibyo bintu byangabo ari baratubwira tuyobyaye icyenda mu yezu singibi hano singibi uyu si umureyo se
sumure ukomeye yatsinze bingahe urumva ariko icyo mpa gaciro niba adira bwira ubuyobozi ati gende ashaka barafinda yese navuze ka murusha na eto ushinzwe kugira abakinyi wavuze iki se sinavuze ka murusha none usubira gaciro nawe nakubwiye ba bakseri n'icyo kibazo kiwe uruhande yaritse nakagusha barafinda yaravuze ngo ariko nakubwiye imunyenye nagize imunyenye nagize muri detail wowe vuga beritira umuntu wakinye match imwe beritira match imwe ni muri sezo undi akirye bakaje ku ruhande beritira na barafinda umuhanga ninde bose nabahanga bakina muri APR urusha undi nindyo bose bakina APR icyo mvuga uko akina barabana kimwe uyafite habazizwa ya bindi byo kuranga takazu yasi yewe nemera ko ari wowe niteranya urabona Bertrand atanyumva nabi uva mu bantu bakimwe yewe ndi hano babiri ndi hano babiri wahita monde afite barafinda ari muzima ariko nange rwose ugarusha Bertrand afite barafinda ariko yewe ari muzima gena force atari cyo muri sezo ariyo babura kubiye ngo mashami ntacyo apfana na Bertrand simwe ne wabo kuba muhamagara mu mavubi cyo ndakemeye urabyemeranya Bertira ahamagara mu mavubi kwa bimerita ego ko nokuri numu yakinye muri APR ndamuzi yavuye muri APR mbishigikiye kwa ava muri APR sezerwa akajya ku ikipe y'urwego rwe amusaru yatangaga ajya ku ikipe y'urwego rwe bivuze neza ajya muri Bugesera akina biramunaza muri Police aravunika ajya muri Mukura akina neza seze byiri kandi agasogi ntubara cyakina neza akina 9 neza akina 10 neza karindwi neza 11 neza akina imikino agira imyanya ine yose kandi akakina neza no kuvuga ngo sinavuga ngo n'umukinyi ukomeye mu mavubi uze gutanga igisubizo mu mavubi ariko hari abakinnyi arusha kuba ari mu mavubi aramusimbura arabimerita uvuze ngo mavubi 11 abanzamo nakubwira Bertero na manya yajya mu ntiyakandagira koko haba hari intare hariya nyinshi zimurusha ndabyemera ariko uvuze ngo Bertira kuwahamagarwa mu mavubi arabimerita n'umukinyi yimerita cyane rwose n'uyu munsi muri gasoja atanga umusaruro bitewe n'icyo umutoza amashami amwifuza n'uyu munsi muri gasoja atanga transfer zose ziri kuvuzwa nta nimwe ya peri iranyemeza nta nimwe ya peri iranyemeza umva gashya none umva njyewe nyakicukiro umunsi buretse gato atikomerezaho umunsi nagiye ku myitozo ya peri umunsi manzi tseraza mutsinzi Ange Olivier Sefu na Jaberi baza twese twagize gutya abanyamakuru tuti APR igiye gukora kantu igiye kuba ari kibite ugomba naremeye umuyobozi wacu Sam Karenzi arakoze buretse transfer zose APR koze ubutumwa bw'umuyobozi Sam Karenzi aravuze ngo APR
barafinda niwe mukinyi wagiye ayigora uko bahuye barafinda niwe winga ukomeye dufite hano mu Rwanda yatsinze igitego urakoze cyane Sam Kaze yatsinze igitego umuyobozi nawe yatsinze igitego sibye byiza se erega imana ni mufasha igicoze cy'imvune transfer is force ngaba yatubije ubu no butumwa kazu seza 2017 muri Rayon Sport barafinda atsinze ibitego bitandatu atanga assist enye harimo na penalty eshatu yakorewe harimo niyo mangwe ndiyamukoreye kuri penalty ya Sarpong ku munota wa nyuma ngibi gize statistics ngabo yatuyobyaga barafinda ni winga ukomeye cyane statistics uri bume zose nta mukinya peri ragura unkomvense muri uyu mwaka ni nabyizo uzanye imibare impamvu giye nkubwira ngo Bertira ari hejuru ya barafinda sezo itararangiye 2018 2019 ari muri mukuru ari muri mukuru yatsinze bitego 12 kandi ari umuwinga atari mu mata eh na bitatu 12 Bertira 13 yari ntuza 13 yari Shabarara babu wa 15 niba uri umuwinga rero gatsinze bitego 12 13 ehe urumva imibare ntivugira na sezo zose barafinda bavuza agera kuri bitandatu akenshi sibyo uri kuvuga akenshi izo za pepiniere bagwaye nizo za rero si bitandatu arabirenza kandi nkubwiye ko mu pepiniere yatsinze apeli ikeneye umukinnyi wo ku rwego rw'ejo byure ndakubwiza nyine yewe ziri kuvugwa nta nimwe iranye nyine urashaka ngo apeli vuba ko bizane nde utari barafinda nagwa rugero nagwa Iberita nakubwiye oze oze uramemera oze uramemera mu winga w'Iberita yujuje imana imufasha ntavunike ntavunike uruhande rwabo ntavunike akarya gahasa uruhande rwe naho simuteze iminsi ndanifuza ko yakina neza kirekinye neza byaba ari sawa naba meze neza ntimubeshe ntabwo ari umuswa ibyo mwe muratwumva nabi ntabwo ari umuswa kuko no match ya Bugesera ariko si umukinnyi w'agahebuzo wavuga ngo apeli ngo transfer igitangaza ikigibu kasa tamukinisha kuko abahani bamurusha ariko iyo tuvuga ibyo niza escalier n'escalier iyo tuvuga ibyo niza nzego zirutana z'abakinnyi hari umukinnyi mwiza mu ikipe ariko nibagera mu mavubi n'ose ko mvuze Bertrand mu mavubi ntiyabona umwanya naya cyane ntashobora kubona umwanya niba uvuze ngo wakusanyije abakinnyi bose ba APR Rayon Sports za Kigali bose bari mu mavubi Bertrand ntashobora kubona umwanya ubanzamo ni umusimbura ariko uwa Bertrand tuvuga umusimbura barafinda yaba yahamagawe reka ntibishoboka bishoboka ni ukuvuga ngo nawe ubwe biramusaba gukora inshuro zirenze enye kuko niba muri Rayon ariyo mpamvu uyu mfana wa APR utaza kuri stade ambaza ngo barafinde uwo ni uwuhe bigeze aho ibaza kuri stade ntakina ntabwo akinira Rayon urumva Hilary Butera arimo kumbaza muri RDB uwo mukinnyi APR yaguze wacu ni uwuhe ko turimo kujya ligi ya mabingwa ligi ya mabingwa uwo niwe mukinnyi uza muri Champions League APR ahigiye icyiza wavuze wavuze ko n'umutoza uri kugura muri saison enyamaze urumva arimo kubaza tuwo mukinnyi ni uwuhe urashaka statistics ukajya gushakashaka ngo baramuteze ngo byagenze bityo ikibazo mu gihe statistics za Bertira zirahari hari niyo bazibaza umuturage 10 yarabirengeje turi kuvuga uwo muntu ukubwiye ngo ntabwo azibarafinda Faustin nawe barafinda turi kuvuga ashaka kuba taramubonye Oya muri muna mushidikanya wewe ubwa wivugiye ko Faustin ashaka kuba tazi ubwa wivugiye ko akinye match Faustin mu kibazo mfite ngaho nyumve ariko nibu zibarafinda oya wowe tanga ingingo nibu zibarafinda kuva muri pepiniere ubwawe nta seza mfite ahubwo ashobora kuba avunika cyane muri sezenye ashobora kuvunika ahubwo muri sezenye barafinda ni kimwe naba Maxime ni kimwe na banyizi ngabo fisto ngabo fisto ni baba kinyi badashimwa kabiri ko wakwibaza ngo mu myaka ine Rayon Sports yagize abatoza batandukanye bose baramwanga